iyo abantu bavuze imana yabacecekesha ariko iyo imana ivuze nta wayicecekesha aka kantu gasubiramo ko karyoshye iyo abantu bavuze imana irabacecekesha ariko iyo imana ivuze nta muntu wayicecekesha ntabwo isi ikibazo ifite ntabwo ari uko imana itavuga ahubwo isi ifite ibibazo by'uko imana yavuze kimwe abantu bakiyongereraho icumi ari nayo mpamvu nkubwira ngo imana nikubwira ngo genda uvuge iki ukagenda ukakivuga hanyuma ukongeraho icyenda bya bindi icyenda nibaramuka bakwinjije gereza ntukwiriye kugera muri gereza ngo usenge ngo ubwire imana ngo warashutse nemera gushukika imana ntiyagushutse iyo uvuga kimwe ntiwari bujye muri gereza kuko kimwe yari ibizi ko kitazakujyana muri gereza ariko muri gereza ujyanyweyo n'icyenda wiyongerereye amakuru mugira uruhare runini cyane mu guteranya abantu n'abandi itangazamakuru ubundi ryakagombye kuba rifite imbaraga mu guhuza abantu ariko hari ubwo itangazamakuru rikoreshwa mu buryo bwo gutandukanya abantu ntabwo ari igitangaza cy'uko naririmba ariko ndi indogobe si igitangaza cy'uko nabwiriza ariko ndi indogobe ntabwo ari igitangaza ko nahanurira abantu ariko ndi indogobe ya baramu ntabwo ari igitangaza cy'uko nakora ibitangaza n'abantu bagahaguruka ukabona n'abatarebaga bararebye ariko ndi indogobe abahanuzi bica abantu ntabwo ari ab'imana nabo kwa satani umuhanuzi wica abantu ntabwo ari uwavuye ku mana ni uwavuye kwa satani imana irakubwiye ngo genda umubwire ngo kariya kazi kubera ko wakitwayemo nabi ngiye kuko ntakwirukanyemo umuntu yagerayo rero ni ukuri imana irambwiye yambwiye yuko wumve aka kantu ubuhanuzi bwose mbugenzuza ijambo none niba ibyo mbona birimo ubuyobe ukaba ushaka kumbwira ngo simba igenzuza ijambo kandi ari ryo jambo ritanduye urashaka ko ngendera kubi ngo yange ibintu byose imana icyitonderwa mwige gutandukanya imvugo y'imana n'imvugo y'abantu imvugo y'abantu irabeshya imvugo y'abantu ikurura yishyira imvugo y'abantu yishakira ibyo ishyira mu gifu igihe kimwe baramu ngo agiye kuvuma ubwoko bw'imana indogobe yarahanuye indogobe nyabinge ziganiriza umuntu abarangi baganiriza umuntu abacwezi baganiriza umuntu ibimandwa bikaganiriza umuntu ukorana n'amahembe aramuvugisha ukorana na za gifaru zikamuvugisha hanyuma kandi ibyo byose wumva no kwereka birereka rero hari umuntu ushobora kuvuga ngo imana yarambwiye mbese wabwirwa n'iki iyo mana yamubwiye yamuhishuriye iyo ari hari umugabo wigeze yicwa n'amarangamutima amarangamutima aramuniga aramwica yibagirwa ko imana data wa twese itandukanije imitekerereze n'iki na mwene muntu nanashingiye no ku byo mwakomeje kumbaza abantu bafite amarangamutima cyane kuruta kumva icyo imana ivuga nta yindi pasuwadi nta yindi nta handi hantu uzabariza nta rundi rufunguzo na rumwe wakingura rwatuma uhishurirwa kimanuka usibye urufunguzo rwitwa imbuto kimanuka yera nari ninginze ngo nyabuneka uyu wabambwe akagaragara mu isezerano rishya ashushanijwe na ya nzoka Mose yamanitse ku musaraba mbibutse ko ubundi nzoka mu gisobanuro cyayo ivuga uburiganya hanyuma Yesu yariganijwe ubugingo bwe ahinduka nk'umuriganya kandi atari umuriganya kubwo kugira ngo amaraso ye agire iki agira agaciro amagambo yose navuga adaherekejwe n'imirimo myiza adaherekejwe n'imbuto ayo magambo yaba ari zero amagambo yose navuga reka nkoreshe imvugo iri mu makomenti imvugo iri mu mamesaje yuko ndi umunyeshyari ishyari rya rwishe ko byahinduka eza kaguha muri none ntiha
kushuke ejo tazasaba wo wimye ejo ejo uje witondera ejo ejo turabashimiye kandi turabasohoje tubifurije amahoro n'imigisha n'ibyiza byose bibonekera mu mwami wacu iyi ni Imbasi TV ndi kumwe na Kimanuka kuri screen zacu nkuko muyibona uyu munsi ngiye kuganira nawe amagambo meza kandi amagambo akomeye so namahirwe kandi numugisha tugizeho kongera guhura nawe reka tumwakire Kimanuka uri amahoro ndashimye imana meze neza cyane iminsi myinshi ntabwo ikabije wari warabaye iki kutabonekana usemuragira ngo nanjye mbabwire ngo narinde gusenga kandi ari binafisi gusenga k'umuntu nyine narimbaye narimbaye mpuze gatoya Kimanuka rama dusabire kugira ngo tukomeze tuganire urakoze cyane data wa twese mwiza habwe icyubahiro witwishobora byose uri Kristo w'Imana wabayeho uzahoraho uri inyangamugayo uri data wa twese mwiza twicaye kuri kamera turi abantu tuzi neza yuko intego mu mitima yacu dufite ari ukugira ngo wamamare rero turakwemere ngo udukoreshe ibyo ushaka bitandukanye n'ibyo abana b'abantu bashaka urakoze cyane kubyemeye kandi ubyumvise mu izina rya Yesu amen amen hanyuma Kimanuka yego ibyo warurimo ariko byari amahoro ni amahoro urakomeye ni ukuri ndakomeye bimaze iminsi biri hano hanze muri midiya zitandukanye byawe n'abahanuzi bimeze gute kubyitwaramo gute muri ibi bihe cyane ko ni ubwa mbere yewe mbonye urimo ufitanye ibibazo n'abantu nta muntu dufitanye ikibazo ikibazo ngifitanye na satani n'abadayimoni ushatse kuvuga ko ibyo tubona bisakuza ariki Yesu yabwiye satani wari uri muri Petero igihe kimwe aramubwira ngo mve inyuma satani ushatse kuvuga hanyuma Petero ahita nungunika azamura amazuru agira ngo niwabwiye Yesu aramubwira ngo siwe mbwiye kuko nta kibazo dufitanye ahubwo ikibazo ngifitanye na satani uri muri wowe niwe nabwiraga hanyuma rero kenshi iyo tubwira akenshi twebwe turwana urugamba rw'umwuka ntabwo turwana urugamba rw'umubiri hanyuma rero abanyamubiri barwana mu buryo bw'umubiri ariko abanyamwuka bakarwana mu buryo bw'umwuka niki turwana nacyo mu buryo bw'umwuka ni imbaraga za satani n'abamukorera nkwibutsa ko iyo utari ku ruhande rw'imana uburi ku ruhande rwa satani kandi umuntu uwo ari we wese satani yamwambara akamukoresha rimwe na rimwe hari nubwo satani akwambara ugakomeza kugira ngo wambaye isura y'imana kandi wambaye isura ya satani rero icyitonderwa abantu badukurikirana batwumve nta muntu n'umwe hano mu isi dufitanye ikibazo ngifitanye na satani n'abadayimoni be none baretse nkusubize inyuma ushatse kuvuga ko abantu bari kuvuga ibiri hano hanze byose biri kuvugwaho wehe n'abahanuzi n'abandi bantu ushatse kuvuga ko ari abadayimoni erega jyewe niba hari ibimvugwaho simbizi jyewe sinitaye kubimvugwaho nitaye kubyo mvuga mpabwa n'Uwiteka nawe rero niba hari ibirimo biramvugwaho ahubwo ayo makuru yanyu kunezeza cyane jyewe na niba hari n'ibintu birimo biramvugwa ntabwo mbizi ntabwo mbizi pe yego ahubwo ni ibiki birimo biramvugwaho Dani uyu mwanya tuvugana mfite ubutumwa nshaka kugenera nifuje kugenera abantu kandi muri aba bantu bagenewe ubu butumwa harimo abana b'Imana hakabamo n'aba satani hari abantu se minsi dufite b'abana ba satani hanyuma Bibiliya ivuga ngo umwana w'Imana ntakora ibyaha ariko umwana wa satani uhereye mbere na mbere akora ibyaha
tuzi umwe mu bakozi ba Satani wigeze aboneka atewe n'umwuka w'ishyari ariwe witwaga Kayini bimutera kwegura impiri yica Abeli. Niyo mpamvu nigeze kukubwira ngo kugeza kuri uyu mwanya tuvugana iyo utari mu ruhande rw'Imana uburi mu ruhande rwa Satani. Yego. Hanyuma rero iyo wamaze kujya mu ruhande rwa Satani uba wamaze guhindurwa igikoresho nawe. Hanyuma iyo uri mu ruhande rw'Imana uburi igikoresho cy'Imana. Nkwibutsa ko Imana ni umwuka na Satani ni umwuka. Aba bagabo bombi bajya bahura kandi n'igihe batahuye umwe wese abasha gukora ariko hakorera nta handi ni mu bantu. Bibiliya ivuga ku mugabo witwaga Yobu, iravuga ngo umunsi umwe abana b'Imana baje gushengerera Uwiteka ngo ariko na Satani ngo araza yicomekamo. Nkubwije ukuri urya munsi ni Imana yavuganye na Satani bavugana gutya imbona nkubone nk'umwuka urebana n'undi. Ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye gukora installation ku maetage, ukeneye gukora installation ku makadastre, cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye insinga z'amashanyarazi yaba zikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometero byose wakifuza? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha, Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ushobora kumpamagara kuri 0782 54 24 25 9. 0782 54 24 25 9. Pierre Celestin Sabiyumva. Ntahandi wamusanga usibye hariya mu gakiriro ka Gisozi, aho ngaho neza neza rwose ucyaye. Ariko ndashaka kukubwira ko burya byari bisobanuye ko kiriya giterane hari harimo abantu b'Imana bari ku ruhande rw'Imana, hakabaho n'ikipe iri ku ruhande rwa Satani. Yego, nicyo bivuga. Hanyuma kimanuka. Yego. Ngewe nawe turabona hano hanze hari ibintu bimaze iminsi bikuvugwa, nubwo mbwiye ko ntabyo uzi, ndagerageza mbikubwire. Nakubonye uri kuvuga ku muntu ngo witwa umuhanuzi, numva uri kumuvugaho amagambo atari meza. Amwe mu magambo wavugaga waravugaga uti atandukanye n'uri ugaragara kuri screen, atandukanye n'uw'imbere cyangwa se n'uw'inyuma ya screen, cyangwa se umuhanuzi bareba kuri kamera atandukanye n'uri inyuma ya kamera. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri waravugaga ngo ni umugambanyi, kubera ko ari kubwira abantu ko hari ahantu hagiye kuba inkambi. Icyo ndakikubeshye cyangwa nacyo kiri mu byo wavuze? Mbaza n'ikindi. Ikindi cya gatatu waravugaga uti ahubwo leta ikwiye kumudufasha, cyangwa se sinzi niba waravuze leta cyangwa ribe, niba ntibeshye ariko niba ntibagiwe hari urwego rwa leta wahamagaye uti mukwiye kudufasha. Hanyuma rero we ntabwo ngaruka ku bwisobanuro bwe, ntabwo mbugarukaho, ngewe ndashaka kukubaza ibyawe wivugiye gusa. Aya magambo wayavuze wayatekereje cyangwa se ufite aho wayakuye, cyangwa se ni kwa kundi ujya kuri kamera abanyamakuru bakubaza ukisanga wavuze nibyo utari wateguye? Utangira kumbaza uravuze uti numvise urimo uvuga amagambo mabi, kandi njye nta magambo mabi ngira, dore ko nta nayavuze. Iyo umuntu ahabwa ahabwa bitandukanye n'uburyo undi yahawe. Iyo uhagurutse wihagurukije no kwiyicaza uriyicaza, ariko iyo uhagurutse uhagurukijwe uguhagurukije ni nawe ukwicaza. Hanyuma ndashaka kukubwira ngo kuri ibyo bibazo umbajije igihe cyabyo cyararangiye. Ntabwo ushaka kubisubiza? Ntabwo ari impamvu yo kudashaka kubisubiza, ahubwo nuko ubutumwa uwo bwari bugenewe bwamugezeho. Hanyuma rero mu gihe ubutumwa bwamugezeho, ibindi byose nakomeza kuvuga byaba ari ubujajwa. Niba Imana impagurukije ku itariki uyu munsi ni itariki ebyiri, kambwira ngo bwira runaka cyangwa se tanga ubu butumwa, ubwo butumwa nkaba maze kubutanga. Kongera kugaruka muri eshanu uza gusubiramo bwa butumwa,
mu byukuri ubwo nubujajwa ikigeretse kuri ibyo ugiye kubeshyera imana noneho siyo yagutumye ari nayo mpamvu no mu byo nabwiraga no mu byo muri message nari mfite message yo kuvuga ngo ntabwo imana ari injajwa ngihora ivugagura kuko numuntu agira igihe aceceka ntabwo rero imana ari injajwa yo guhora ivuga buri munsi ngo ngiye gukora ibi nkabwira abantu batumva ni muri urwo rwego rero usibye nawe umbajije gutya n'abandi bose bafite ibyo bashaka kumbaza kubigendanye n'ubutumwa nari mfite umuntu nari mbugeneye bwamugezeho hanyuma ibigendanye no kuvuga ngo hari ibindi birimo biramvugwaho wenda ngo hari ibindi yaba arimo aravuga ibyo ntabwo ari jyewe abibwira oya ibyo sinange abibwira wenda nubwo yaba yashyizemo amazina yanjye ndimo ndagenda mbona wenda nubwo ndimo nkubwira gutyo ndimo ndagenda mbona nkajya kubona nkabona ikiganiro ikikozwe cyose kiriho ifoto yanjye muri iyi minsi ngezweho urimo urumva najya kubona nkabona buri muntu aso mbese umuntu asohoye ikiganiro hari ifoto yanjye yasohora ikiganiro hari ifoto yanjye agahita avuga ati imana ahabwa icyubahiro none se ndakubeshya none se icyambere ahubwo ngize amahirwe n'amacano yandi yose yafata ifoto yanjye akaguma agashyiraho nanjye ndashyiraho iyawe n'ukuri ushyireho none se impamvu ya mbere njyewe kimanuka nicaye ahangaha urimo urumva niba ushyireho iye ndakurahiye umva nkubwire cyakoze ikintu mbisabira ni kimwe nababwiye ngo ubutumwa nagombaga gutambutsa narabutambukije umuntu ndi bukomeze kubona yafashe ifoto yanjye akayihuza n'iyatoje ndajya mpita muhamagara mubwire ngo tandukanya ayo mafoto kubera impamvu umva impamvu no mu mwanya hari uwo nabibwiye jyewe nahagurukijwe n'uwiteka kubwira uyu muvandimwe kumubwira iki ibyo wamubwiye buretse gatoya ngo niba hariho n'imana imutumye niba hariho n'ubutumwa afite niyongereho imbuto na disipurine oya ibya disipurine tubyihorere iki amagambo yose navuga adaherekejwe n'imirimo myiza adaherekejwe n'imbuto ayo magambo yaba ari zeru amagambo yose navuga reka nkoreshe imvugo iri mu makomenti imvugo iri mu mamesaje yuko ndi umunyeshyari ishyari rya rwishe n'amakuru mugira uruhare runini cyane mu guteranya abantu n'abandi itangazamakuru ubundi ryakagombye kuba rifite imbaraga mu guhuza abantu ariko hari ubwo itangazamakuru rikoreshwa mu buryo bwo gutandukanya abantu binyuze kuri ya mafoto tujya dukora kuri tamuneri ugafata ifoto y'umuntu ukayihuza n'undi atavuzeho kandi mu by'ukuri ibyo bintu n'ibintu runaka yavuze ntibihura n'ibyo n'iby'iyo foto hanyuma kugira ngo wa muntu nkiraha reka mpereze abantu akagero mu minsi ishize ni akagero gatoya mu minsi ishize twakoranye ikiganiro n'umudamu ufite musaza we witwa Theogene aravuga ati musaza wanjye ati wacu bariga bakagira diporome atari ko karande y'ubusinzi ati kandi ikabananira mugenzi wanjye twari kumwe ahita agenda afata ifoto yatoje n'uriya uyu nguyu ngo ni umuhanuzi arayifata ayihuza n'uwo mudamu noneho akata nyine ka gace noneho ka gace kagatangira kavuga ati Theogene ni umusinzi Theogene urumva ibintu nyine bya bindi wa mudamu yavugaga komenti zatutse uwo mudamu ziramwandarika
bisobanuye ngo ikintu cyatumye bamutuka ni iki ibintu yavuze ntaho bihuri ariko ikintu cyamututse bakamwandagaza nuko ari umudamu udakurikirana social media cyane n'ibintu bya YouTube akaba atabizi cyane nige wari wamutumiye ariko ubundi abaye abizi cyane akabibona ko bamututse gutya wafashe ifoto ukayihuza nande na Togene kandi atarigeza namuvugaho ejo umubwiye ati ngwino twongere tuganire ntabwo yaza niyo mpamvu rero ndimo ndavuga nk'uko warumbaje ngo uwo muntu uri kubwira ninde Bibiliya ivuga ku mwigisha n'umwigishwa kewe ndimo ndigisha kandi ndahari ngo ngabane n'iki ndahari ngo ngabane n'abigishwa ahubwo warumvuze ngo hari abandi bafite amatsiko yo kumbaza ariko nubwo barimo barambaza wibuke yuko nakubwiye yuko nje kuvuga ku isano riri hagati riba hagati y'umuntu n'Imana urakoze cyane reka mpereze n'abandi nabo bakubaze bakuganize cyane ko bari kumisaba reka twakirebe Zakari uramahoro n'amahoro ni kwa muri kwa kijambo ndashaka kwibareza kimanuka abantu benshi bari kuvuga ko ufite ishyari kandi nabaze nsoma comment mu kiganiro cyasotse kuri channel imwe ambo umuntu aravuze atariko ngiye kimanuka namugize hiyerekwa kandi ritoroshye tibigaragare ko ari umuntu ukwiye gusengerwa abantu bari kuvuga ko avangiwe we dutarasoza nta shyari mfite ndo kuvangirwa sinavangiwe kandi Imana ni nyinshi nese uriya banza umve uburyo ngiye kuvuga ko Imana ari nyinshi burya nyabingeze ganiriza umuntu abarangi bakaganiriza umuntu ibicwezi biganiriza umuntu ukorana na za gifaro zigani ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye gukora installation ku maetage ukeneye gukora installation ku makadastre cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye insinga z'amashanyarazi yaba zikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometero byose wakifuza gana Pierre Celestin Sabiyumva niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha gana Pierre Celestin Sabiyumva ushobora kumpamagara kuri 0752 44 25 29 0752 44 25 29 Pierre Celestin Sabiyumva kandi wamusanga usibye hariya mu gakiriro ka Gisozi aho ngaho neza rwose ucyagiye nani mu nkubwira ngo nyabingeze iganiriza umuntu abarangi baganiriza umuntu abacwezi baganiriza umuntu ibimandwa bikaganiriza umuntu ukorana n'amahembe aramuvugisha ukorana na za gifaro zikamuvugisha hanyuma kandi ibyo byose wumva no kwereka birereka rero hari umuntu ushobora kuvuga ngo Imana yarambwiye meze wabwirwa n'iki iyo Imana yamubwiye yamuhishuriye yari meze ko uriya muvuga butume hari ikiganiro yakoze mu minsi yashize avuga ko impamvu wamutoka inzoka ukamuvugaho hari ibyo mwapfuye abantu batigeze banasesengura ngo babivugeho ngo hari ibyo mwapfuye ngo wamusabye ikiganiro arakikwima avuga ko Imana yamubujije ko agomba kugaruka kuri cano ya ibyo yavuze nibyo nta gisubizo mbifitiye kandi impamvu mvuga ngo nta gisubizo mbifitiye nuko ibintu byose atari ngombwa kubisubiza reka nkubwire akantu wakuye abantu mu rujijo oya buretse nkubwire ntabwo ndi kwisobanura ahubwo ndakubwira aka kantu nta kintu kibeshya nk'umutima nta kintu na kimwe kibaho kibeshya nk'umutima icya mbere ariko se wanyemerera kuri murashaka kumbaza ibintu byinshi icya mbere umutima urakubwira ngo iturize kandi ubizi kudatuje umutima ukakubwira ngo mubwire gutya kandi ubizi yuko uri kugushuka umutima nubwo waba urimo kubwira ibintu biri bukwinjize muri gereza ukubwira yuko nta gereza ihari bisobanuye iki rero bisobanuye ngo uyu mwanya Zakari wowe wifashe tuvuge n'urugero ukambeshyera wowe ububiwe ko umbeshyeye mbambizi neza ko ndi gukora urakoze cyane noneho rero kubera yuko Uwiteka ariwe mucamanza utabera
kandi ubasha kumenya ibihishwe n'ibidahishwe. Ushobora kubwira abantu ngo uyu muntu arambeshyera kandi yaravuze ukuri, cyangwa ukamuvuga uti ibintu yavuze nibyo kandi nawe wibeshyeye. Ahubwo ubwo uko yabivuze niko kuri kwe, reka tubirekeraho. Wabyumvise? N'ukuri kwe ariko si ukuri kwe. Ni ukuvuga ngo ubwo ari ukuri kwe n'abamwemera bagomba kwemera uko kuri kwe, ariko ukuri k'umuntu kuba gutandukanye n'ukuri kw'iki kw'Imana. Abantu ko bakomeje kuvuga yuko abakozi b'Imana turi kurwanyana. Kira nkano gucya tuganira. Abantu bakomeje kuvuga ko abakozi b'Imana turwanyana, dufite amashyari, ngo umukozi w'Imana umwe arazamuka ngo ishyari rikaturenga. None se Zakari, ndahari ngo nkerezwe n'ibyo abantu bavuga, cyangwa ndahari ngo nkerezwe n'ibyo Imana ivugana nanjye? Urahari kugira ngo ukerezwe n'ibyo Imana ivuga. Nuko rero ubwo ibyo abantu batasema watacoka. Nari nshatse kuvuga mu Kinyarwanda batumva Igiswahili ngo nta nkuru ihitinga ngo ihitinga umwaka wose. Ariko ubu Kimana, wowe ntuzaza mu bantu bazaza gusaba imbabazi Theogene? Waretse kumbaza ku by'uyu mugabo. Reka nisomere ijambo ry'Imana. Reka nkubwire. Ijambo ry'Imana ariko Zakari, buretse gatoya. Buretse gatoya. Ihoraho indebana amaso yayo iteka. Nta kibazo gihari cyashobora gutuma nibasira umuntu kuko uwo mwuka ntawungira. Sinigize mwiza, ahubwo Uwiteka Imana niwe mwiza kundusha. Nanjye ndi umuntu, ndi umunyantege nke, nakora ibyaha, nacumura, yewe njya nanabikora. Ariko nkunda ijambo rimwe, uko amaso y'abantu areba bihabanye kure n'uburyo amaso y'Imana areba. Wenda utari wasoma ijambo ry'Imana, iriya mesaje byari ngombwa kwicisha kuri social media kugira ngo ayumve toje? Igihumbi ku gihumbi byari ngombwa, kubera ko iyo umuntu ari muri social media nawe ukamusubiriza kuri social media, cyangwa ukagira icyo umubwirira kuri social media, nta cyaha kirimo kuko n'ubundi niho abari. Cyane ko nawe mesaje nyinshi zitambukije muri social media. Hanyuma rero ibindi bigeretse kuri ibyo, ndashaka kubwira abantu ko hari ibintu byanditse muri Bibiliya. Bibiliya iravuga, mbonereho no kubwira abantu ku bintu bigendanye n'amarangamutima. Nuko abantu bafite amarangamutima, bafite amarangamutima, cyakoze bazagenda bayakurwamo n'uko Imana igenda ibaha inkonji, ibaha inkonji, ibaha inkonji. Nuko uri pe hari ibintu bwo kuvuga ko abantu bari kuvangirwa se batari kubwirwa n'Imana? Oya, erega ntabwo abantu bari kuvangirwa, ahubwo bo ubwabo bari kubivangavanga. Erega kuvangirwa ni kimwe no kuvanga ni ibindi. Noneho rero ahubwo hari ukuba waravangiwe ukanavangavanga. Reka nivugira ko wese uvutse ari kuvuga ngo irambwiye, irambwiye. Uvutse wese uje muri social media, Imana irambwiye, Imana irambwiye. Ubwo ntugiye kumbaza cya kibazo ngo abantu bazabwirwa n'iki ngo ko bose batumwa n'Imana? Nese ko buri wese azafite confidence ngo irambwiye, irambwiye. None se ubundi reka mbanze nkubaze, Yesu yigeze avuga yuko yigeze ahakana ko abantu batazavuga? Kandi buri umuntu undi nawe akagaruka avuga uti ntabwo ariyo yamubwiye. Reka nanjye nivugire, cyakoze uyu munsi ntabwo yambwiye, ahubwo mfite ishyaka. Sibyo ko ari abantu bagira ishyari ubundi bakaryita ishyaka, ariko ntabwo twagiye. Ntabwo uzongera kubigarukaho se? Ahubwo se usibye yuko mubaza n'ibidakenewe, wagize ngo umwanya mfite kuri jyewe, wagize ngo ni umwanya wo ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi, gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye gukora installation ku maetage, ukeneye gukora installation ku makadastre, cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi, gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye insinga z'amashanyarazi, yaba izikurura umuriro ziwuvanye mu ntera ndende, ibirometero byose wakifuza, gana Pierre Celestin Sabiyumva. Niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori, ushobora gukenera projecteur zagufasha, gana Pierre Celestin
wese abiyumva ushobora kumpamagara kuri 0782 42 44 25 0782 42 44 25 Pierre Stresens abiyumva ntandi wamusanga usibye ari mu gakiriro ka Gisozi aho ngaho neza neza rwose ucyavuga nk'ubu ngubu ntureba nukuri kose bitari uburyarya bindimo mu mutima njye mfite urukundo mfite n'imbabazi ahubwo ibice bitanu n'umurongo wa cumi muri Amosi haravuga ngo ubahaniye ku irembo baramwanga ngo kandi bakanga cyane uvuga ibinyakuri ntabwo ndibuze gutinya kubivuga umuntu w'iki gihe akeneye ibinyoma kuruta ukuri w'iki gihe kumubwira ukuri mbese ni ugutera ibuye ku karere ariko niba ukeneye ko ibintu bigenda neza iga kubeshya wige gutubura ahangaha uragira abafana ariko ubu se ko ari amakomenti amwe n'amwe nagiye mbona avuga uti ikimanuka twamukundaga ati yari umuntu twizeraga atari ko nawe yaje mu matiku aho bankundiye bampaye iki hari ibyo bintu by'uburyarya abantu bajye babireka neza wankundaga wamariye iki n'indirimbo imwe wansohoreye n'ibitanu wantwerereye ngo nkore odiyo oya rekeraho izo zose n'indyarya izo zose n'indyarya kwa jenerali Yesu ndavunagura wankunze ryari wankundiye iki bene ibyo bintu se mbashaka no kubyumva kwe twamwizeraga nk'umukozi ntibazongere kunyizera no kunkunda ntibazongere no kunkunda bivuze ngo nta muntu umwe wisegura reka mbisubiremo ntibazongere kunyizera ntibazongere no kunkunda ntacyo bakumariye ibyo bintu si abantu bazajya babireka twisomere ijambo kimanuka yarakaye Yohana wa mbere igice unshyigikire rata mu mavuta muvandi iminota mike cyane nkasoza unshyigikire mu mavuta zamuka urwandiko rwa Yohana wa mbere cyangwa se urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice kimwe n'umurongo wa gatanu ndasoma umutwe w'ijambo uravuga ngo utagendera mu mucyo w'Imana nta soni no utagendera mu mucyo w'Imana nta sano afitanye nayo utagendera mu mucyo w'Imana nta sano na rito afitanye nayo umurongo wa gatanu ubu nibwo butumwa twumvise buvuye kuri we tukabubabwira yuko Imana ari umucyo kandi ko muri yo hatari umwijima na muke ubu nibwo butumwa bugenewe abanyarwanda ubu nibwo butumwa bugenewe babandi bose bishwe n'amarangamutima zandembe zishwe n'amarangamutima zirirwa zivuga ibyo ibizireba n'ibitazireba ibyo zifitiye amakuru n'ibyo zidafitiye amakuru hano hanze hari indembe nta nubwo ari ukuvuga ngo nabarwayi ahubwo hari indembe burya indembe umwanya ku mwanya yakinjira muri koma wajya kumva ukumva no kwiregura ireguye ngo irapfuye abantu bayobowe n'amarangamutima dore ubutumwa bubagenewe Imana muri kamere kayo ni umucyo kandi muri uwo mucyo nta mwijima na muke ubamo umurongo wa gatandatu nituvuga yuko dufatanije nayo tukagendera mu mwijima tuba tubeshye tudakurikiza ukuri niba ushobora kwatuza kanwa kawe ukavuga Imana ari kugakora imirimo y'umwijima nta sano mufitanye n'Uwiteka iri si ijambo nturimo uraryumva naryumvisha si Bibiliya we nturimo urayibona ntitwicaranye niba utagendera mu mucyo ariko ukavuga ibyayo ukaba nta mbuto ufite nibyo ndimo ndavuga ugahoza mu kanwa kawe mana ibyo Bibiliya iravuze ngo aho nta sano na rike na rito mufitanye mu gihe cyose uzihisha inyuma y'umucyo ukora iby'umwijima uyu munsi
dufite Bibiliya yanditswe mu buryo buri original ariko ari gihe cyanone barayirengagije bayiteye ibitugu bayiteye umugongo amaranga mutima yabarazamutse asumbye ukuri kw'ijambo ry'Imana rivugwa hari umugabo wigeze yicwa n'amaranga mutima amaranga mutima aramuniga aramwica yibagirwa kw'Imana data wa twese itandukanye itandukanije imitekerereze n'iki na mwene muntu nanashingiye no kubyo mwakomeje kumbaza abantu bafite amaranga mutima cyane kuruta kumva icy'Imana ivuga nta yindi password nta yindi nta handi hantu uzabariza nta rundi rufunguzo na rumwe wakingura rwatuma uhishurirwa kimanuka usibye urufunguzo rwitwa imbuto kimanuka yera yego suko we Zakariya wapfa ahubwo ibyakabaye byiza nuko iby'ubwira abandi nawe byagukiza mbere yuko nabo bibakiza nako be birivuga ariko uko ni nako kuri ku ijambo ry'iki kw'Imana hanyuma Bibiliya iravuze ku murongo wa karindwi ngo aravuze ngo ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nkuko nayo iri umucyo tuba dufatanije ubwacu kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose iyo wakibaza ko uyu muntu agendeye mu mucyo hakaba haje irindi jambo rivuga ngo amaraso ngo kandi ayo maraso akaza ari ayo kweza ibyaha ngo byose uyu muntu yakoze ibyaha ryari kandi ari mu mucyo aha hantu hari ikibazo umuntu yakibaza tugendere mu mucyo kandi umuntu ugendeye mu mucyo ntagakora imirimo y'umwijima ariko hepfo haravuze ngo amaraso nayo kutuvanaho ibyaha byose reka mbwire abantu badukurikirana ngo ntabwo Imana data wa twese yobewe ko umwana w'umuntu yavukanye icyo bita inyoko y'icyaha twokojwe na Aburahamu wacu wa kera bisobanuye ko naho utaba wakoze ibindi byaha uriho umuvumo w'icyaha cyande cya Adamu ariko kugira ngo wa muvumo w'icyaha cyangwa se ya nyoko y'icyaha cya Adamu itaguhitana data yashimye gushyiraho indorerwamo ariyo yitwa amaraso ye ari nayo mpamvu uyu munsi ndimo ndabwira abantu n'ubutumwa amaze iminsi ntanga kandi nongeye kubusubiramo mbwira abantu ngo nzibyo nibwira nzabagirira ntabwo ari ibibi ahubwo ni ibyiza nzaba mbitewe n'iki kuko nshaka kubarema umutima ntabwo Imana ibereyeho guhamura abantu bisubiyemo ahubwo Imana ibereyeho kugambirira ibyiza ku muntu kandi tori ikintu gitumye Imana itagambirira ibibi kuri wowe na maraso ni ukuvuga ko hashingiwe ku byaha byawe Zakariya nanjye kimanuka ubundi byakagombye guhita bikwicisha ako kanya ariko kubera indorerwamo yitwa amaraso iyo data ashatse kukureba ntabwo kurebera muri bwa bupfapfa ahubwo yibuzwe nabi n'ibihano bikomeye yakakugiriye kubera yandorerwamo yitwa iki amaraso ni nayo mpamvu muririmbyi yaririmbye ngo uwiteka umucamanza iyambonyeho amaraso abetoseba nari nkwingingiye mwene data wowe unkurikirana wowe ubyemera kandi wowe wumva ko umwuka w'Uwiteka ari muri twebwe nari nkwingingiye ngo Uwiteka yongera kurebere mu maraso mada mama ibyaha warabikoze rwose ariko ndari ninginze Uwiteka ndi muri iki kiganiro ngo yongere anyemerere akundeberere mu maraso ntashingire ku bupfapfa n'ubupfayongo bwawe ahubwo ashingire kuri rwa rupfu yapfuye amena amaraso yongera kurebera aho ngaho
yego ubwo buntu bw'amaraso wabonye ntibuguteze gukora ibyaha uko ubishaka ariko nanone n'igihe watsitaye cyangwa n'igihe wimenye ahubwo bupfu nyabune kihutire kureba amaraso Bibiliya umuririmbyi abiririmba neza n'ibyanditswe birabivuga haravuga ngo nkuko Mose yamanikaga inzoka ku giti ngo nuko abari barembejwe bose bakayireba ngo bicyo bikabateza gukira uburibwe ngo bikarangira babaye bazima ngo kubw'imbabazi za Kristo nari ninginze ngo nyabuneka uyu wabambwe akagaragara mu isezerano rishya ashushanijwe na ya nzoka Mose yamanitse ku musaraba mbibutse kubundi nzoka mu gisobanuro cyayo ivuga uburiganya hanyuma Yesu yariganijwe ubugingo bwe ahinduka nk'umuriganya kandi atari umuriganya kubwo kugira ngo amaraso ye agira iki agira agaciro narishatse kuvuga ngo nubwo bimeze bityo aya maraso akaba ariho ariko Bibiliya irasobanuye ngo isano ufitanye na Kristo irya mbere n'aya maraso niho muhurira ari na mpamvu nkubwira ngo we kwihagararaho ngo wigire igitangaza wigire intakurwa ku ijambo we kwigira igihangange ahubwo emera guca bugufi munsi y'aya maraso kugira ngo amaraso agaragara gukingirije kuko aya maraso natagukingiriza urupfu ruri buze kugusatira Zakariya ndashaka kuvugana nawe nanjye nivugira mvugana n'abandi bantu badukurikiranye nta zina na rimwe ribaho mu isi nta zina na rimwe ribaho mu isi ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye gukora installation ku maetage ukeneye gukora installation ku makadastre cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye insinga z'amashanyarazi yabizikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza gana Pierre Celestin Sabiyumva niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha gana Pierre Celestin Sabiyumva ushobora kumamagara kuri 0782 54 24 25 0782 54 24 25 Pierre Celestin Sabiyumva ntahandi wamusanga usibye hariya mu gakiriro ka Gisozi aho ngaho neza neza rwose ucyaye Uwiteka atareba igitsure kandi uwiteka atahana nta na rimwe nta muhanzi n'umwe ukomeye mu isi wakomereye mu byo kuririmba wakigira inshuti n'Imana ngo agere ku rwego rwo gusuzugura Imana ngo yumve yuko Imana izamurebera mu izina afite Imana ntikurebera mu izina ahubwo ikurebera muri ya maraso ari nayo mpamvu ntifuza ko izina ryawe warishyira imbere ngo urikangisha abantu ahubwo imbere yawe icyo ukwiriye gukangisha abantu ubakangisha aya maraso ya Kristo kuko ari yafite iki agaciro nta muhanuzi n'umwe ubaho nta mupastori n'umwe ubaho nta munyamasengesho n'umwe ubaho nta mayerekwa namwe yaguhesha ubugingo nta hishurirwa na rimwe wagira ryaguhesha ubugingo nta diskuru nimwe wavugira hano mu isi nta diskuru nimwe wavugira imbere y'amakamera nta diskuru nimwe wavugira imbere y'urusengero ngo iyi diskuru izaguhesha ubugingo dore ikintu kiguhesha ubugingo nuko niba wiyitiriye umucyo ukora ibigaragaza yuko uri uwo mucyo naho Bibiliya iravuze ngo nuramuka ukoze iby'umwijima ariko wihishe inyuma y'umucyo yo kwiyitirira umucyo Bibiliya iravuze ngo nta sano na rimwe muzaba mufitanye kandi burya ntugire ngo sindimo ndasoze ntabwo ubutumwa ari ngombwa ngo ubundi hari umuririmbyi wigeze aririmba ngo mbwira abumva ndahari kugira ngo mbwire umuntu ndahari kugira ngo mbwire umuntu wumva kandi nongere mbwira abantu cyewe ndahari simpa ari kugira ngo nkurikize ibyo abantu bashaka ndahari kugira ngo nkurikize ibyo data wa twese wo mu ijuru agize gute ashaka ndibutsa abantu kandi nibutsa abantu badukurikirana rwose ubwo navutse genyine nzanapfa genyine ubwo naje genyine nzanagenda genyine ari nayo mpamvu nifuza umuntu uwari wese washaka kunyobora mu byo mvuga no nari mvuze ngo ushobora kunganiriza ushobora kungira inama ariko ibigendanye no kumbwira ngo dore umurongo ukwiriye gukurikiza n'uyu ntabwo uri imana ntabwo uri imana ni ukuri kose
umushumba wanje ndahari ngo mwubahe angira inama ati muhungu wanje nshumbye dore wabikora gutya ariko nanone umushumba wanje si umwuka wera ejuru y'umushumba hari umwuka wera nk'umujyanama nk'umufasha haleluya utajya burakuboneka mu byago no mu makuba hejuru ya data na mama hari umwuka ushobora kunganiriza mama na data badahari uyu munsi tuvugana ibihe byinshi njya mbwira umugore nkamubwira nti sheri byuka nkubwira kakantu uri murabyumva nkabwira umudamu nkamubwira nti byuka nkubwira kakantu hari ikintu umwuka nganirije ntabwo tuba turaranye ishuka ntabwo ari imwe twiyorosa ntabwo buriri turaraho ari bumwe ntabwo ari umugore wanjye simukunda simwubaha ntabwo twabyaranye kuki imana injeho ntimuzeho kandi turaranye kuki imana iganirije umwana kandi jyewe ndi umubyeyi ntimbwire kuki imana isuye umugore wanjye ariko jyewe ikansiga ntimbwire kandi turaye ku buriri bumwe ndashaka gutangariza abantu ko ntabwo imana igisha inama nta muntu n'umwe uriho ngo imana ize kumubaza ngo ariko ngo reka nkubwire ngo perezida w'igihugu we hari umuturage wawe nshaka kujya kubwira icyangugu hari uwo nshaka kuganiriza ibutare neva imana ifite ubushobozi bwo kumanuka ikavugana n'abasirikare bari kuri paturuye ikavugana n'umwe muri bo abandi bose bakanuye gutya ntibamenye ibintu byabaye bibiliya ivuga petero mu gihe yasorwaga mu nzu y'imbohe bibiliya ivuga ngo marayika w'imana yaraje aramufata ngo amukuraho iminyururu bari bamuziritse amaguru bamuziritse n'amaboko ariko ngo marayika amuhambura nta muntu ureba haleluya marayika w'imana ahambura petero amuca nta muntu kandi do bameze gutya do n'ibibunda bya nta kigenda do bameze nka gutya na za ndembo zose bagaruye nka gutya turinze petero bagiye kwikanga bikanga umugabo yakarenze kera bisobanuye ngo imana data wa twese zakari waba wibuka nakasorejeho waba wibuka umugabo witwa Sawuri buriya Sawuri ari mu bagabo bagiye babona imana ku buryo budasanzwe bwa mbere imana yaramubwiye iramubwira ngo najye kurimbura abamareke yabigenje ate yaramubwiye ngo kurimbura ni ukumaraho yaramubwiye ngo agende arimbure kandi amareho ntagire ikintu ntagire ifeza ntagire izahabu ntagire n'ikintu na kimwe aza gukura hariya ariko ngo agiye ngo yareba ati ndebera dishe n'aka gakobwa ni ukuri uri murumva ati ndebera iki cyuki ni impamo ya mungu umugabo yigira mu byuki wabyumvise akurura icyuki kimwe ashyira hariya yagera hirya ati atarasa na bike pe akaba arakuruye akaba yegeje ku ruhande yagera ku ifeza ati nzaba nihana akaba afashe n'ifeza ati mwe munshyiriye ahangaha Sawuri aragenda ngo arobanura ba bakobwa b'inyamibwa arobanura bya bintu byiza areba n'umwami bose arashorera ati nukuri ariko mama hati ndebera nukuri ati hati umuntu ureba gutya nukuri ati misaya mama yangu yo ubundi arangije ngo ararokora ariko si cyo kintu imana yari yagize gute yari yamubwiye ngo nuko ageze imbere w'iteka imwoherezaho Samweli aramubwira ati ibintu imana yakubwiye gukora wabikoze ibyo wakoze reka nibariza abantu twese duhurira ku masosho medi ndemeza ko imana yagutuma ndemeza ko wahagurukana ubuhanuzi ndemeza ko yakubwira ngo ugende ubambwiririre ijambo ariko reka nibarize urwo rusengero urimo reka nivugire urusengero da kuri sosho medi bahita bavuga ati do arongeye yasubiye hahandi reka nivugire urusengero misiyo wahagurukanye utangiza urusengero imana ikubwira ngo egeranye abantu hera kuri batatu bane batanu misiyo wahagurukanye niyo ugifite imana ko yakubwiye ngo haguruka ndaguhagurukije ndi uwiteka nguhaye amaboko ngutangije umurimo uzahane uzacyahe uzahugure uzateshe ntuzemere ikizira cy'inkandagirira hera mushumba nibyo wakoze uyu munsi iyo misiyo niyo ugifite icyatumye bagushyira mu nshingano y'ikidiyakoni ko babanje kugusomera ijambo bakakubwira ngo umudiyakoni ntabwo akwiriye kudiyakona ngo abe n'umunyabisindisha tuvugishije ukuri zirya nshingano bagusomeye cya gihe uzamura ikiganza warangiza ukarahira ukavuga ngo nemeye kuzakora uyu murimo kandi ukavuga ngo nindamuka ntati igihango imana izabimpanira yewe diyako bya bindi nibyo ugikora mushiki wawe na ya masezerano warahiye uyu munsi niyo ugikora
njyewe ndimo ndibariza abantu ndashaka kuvugana n'abantu Imana yabwiye ikababwira ngo genda ubambwirire. Dufite ikibazo uyu munsi Zakariya cyo kugira ngo Imana ikubwire ikakubwira ikintu kimwe ugahita wongeraho icyenda gashiraho ibyawe itakubwiye. Imana irakubwiye ngo genda umbwirire Zakariya gutyo, umubwire uti nduwiteka urugo rwawe ndarwubatse rurakomeye. Wagerayo Imana irambwiye ngo urugo rwawe rurwubatse rurakomeye. Imana irambwiye ngo abana bawe irabarinze iby'abana yabikubwiye. Imana irakubwiye ngo genda umubwire ngo kariya akazi kubera ko wakitwayemo nabi ngiye kuka ntakwirukanyemo. Umuntu yagerayo rero ni ukuri Imana irambwiye yambwiye yuko umva aka kantu yambwiye yuko urebye nabi yakwirukana ku kazi. Urebye yabishyizemo yakubwiye ngo ngiye kukwirukana ku kazi kubera yuko mu kazi ibyo misiyonari nakujyaniye siyo wakoze ukushyizemo ngo urebye nibyo yakubwiye. Ko wongeyeho ngo ariko niwisubiraho ugasenga iryo jambo niwisubiraho ugasenga yari kubwiye. Ntabwo Imana ifitanye ikibazo. Yego. Ntabwo isi ikibazo ifite ntabwo ari uko Imana itavuga, ahubwo isi ifite ibibazo by'uko Imana yavuze kimwe abantu bakiyongereraho icumi. Ari nayo mpamvu nkubwira ngo Imana nikubwira ngo genda uvuge iki ukagenda ukakivuga hanyuma ukongeraho icyenda, bya bindi icyenda nibaramuka bakwinjije gereza ntukwiriye kugera muri gereza ngo usenge ngo ubwire Imana ngo warashutse nemera gushukika. Imana ntiyagushutse. Iyo uvuga kimwe ntiwari bujye muri gereza kuko kimwe yari ibizi ko kitazakujyana muri gereza, ariko muri gereza ujyanyweyo n'icyenda wiyongerereye. Niba uyu mwanya tuvugana ushobora guhaguruka ukavuga uti jyewe ndi kimanuka, Imana irambwiye nimvuga ibi. Tuvuge ni urugero, Imana irambwiye ati ngiye guhuhisha umuyaga, ni urugero ndimo nditangira. Nduwiteka ngiye guhuha, hari umuyaga ngiye guhuhisha mu gihugu cy'u Rwanda. Nkahita ngenda nkavuga ngo Uwiteka arambwiye ngo hari umuyaga ugiye guhuha mu gihugu cy'u Rwanda, kandi inkuba zirakubise n'imirabyo irarabije. Icyo gihe ibiti bizagwa, insina zizagwa, ibirayi bizarimbuka n'ibijumba bizarimbuka. Ibyo birayi n'ibijumba n'ibitoki n'amateke n'ibiki byose n'ibiti no guhanuka kw'amakoma y'insina yari yabikubwiye. Yakubwiye umuyaga, yigeze igusaba, yigeze ikubwira ngo ujye kuyisobanurira. Ni na mpamvu rero nakubwiye ngo isi ya none ifite amarangamutima menshi kuruta imvugo y'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo ubuhanuzi bwose bugenzuzwa iki? Ijambo. Niba nigeze kujya mbwira umuntu nkamubwira ariko aka kantu ibi bintu uri kuvuga ko weretswe ndabona ibi bintu muri Bibiliya ntibirimo, ndabona nibura mbigereranije n'abahanuzi batubanjirije ndabona bidahura, agahita mbwira ngo ntabwo ibintu byose byanditswe muri Bibiliya ngo hari ibintu bitari muri Bibiliya. None se andika iyawe noneho, niko nahitaga mubwira, noneho andika iyawe. Jyewe Bibiliya ntegekera ngo ubuhanuzi bwose mbugenzuze ijambo. None niba ibyo mbona birimo ubuyobe ukaba ushaka kumbwira ngo simba igenzuze ijambo kandi ari ryo jambo ritanduye, urashaka ko ngendera kubi ngo yanga ibintu byose Imana. Icyitonderwa ndasoje, mwige gutandukanya imvugo y'Imana n'imvugo y'abantu. Imvugo y'abantu irabeshya, imvugo y'abantu ikurura yishyira, imvugo y'abantu yishakira ibyishyira mu gifu, ariko imvugo y'Imana no tolerance. Niba ivuze ngo genda urimbura abamareki, rimbura. Niba Imana ivuze ngo ihana ubusinzi nutihana, ndashaka kuguha ikimenyetso. Nutihana ubusinzi iragira gute? Irakiguha. Ndashaka kongera gusobanurira abantu ko nubwo miliyoni isingituwe na miliyari zirindwi, wenda zaraniyongereye, ijwi rimwe ry'Imana riruta amajwi miliyari zirindwi, arenga miliyari zirindwi z'abatuye mu isi. Kuko iyo abantu bavuze Imana yabacecekesha, ariko iyo Imana ivuze ntawayicecekesha. Aka kantu gasubiramo ko karyoshye. Iyo abantu bavuze
Imana irabacecekesha ariko iyi Imana ivuze nta muntu wayicecekesha ni nayo mpamvu rero mvuga ngo abantu bareke gutwarwa n'amaranga mutima kandi rwose nyuma yaha ngaha uwiteka Imana afite imbabazi afite imbabazi yandi magambo tubwira abantu ko nta rwego na rumwe rw'amavuta umuntu ashobora kugira ngo arukangisha abantu ibi bintu byitwa amavuta nabyo uvuzeho byinshi ibintu zaka nta n'urwego rw'icyubahiro umuntu ariho ashobora gukangisha abantu nta titre nimwe iriho muri iyi si yaba poso yaba bishop n'abandi urwego rwose umuntu ariho ntacyo nta na kimwe kigomba gutuma rukangisha abantu agaciro k'iryo zino ni isano umuntu agirana n'Imana akoze iby'umucyo ariyo ya maraso kuko biravuze ngo mu mucyo nta mwijima ubamo bibiri kavuga rero ngo dukwiriye kuba turangwa n'ibikorwa by'umucyo ntabwo we waba uri umugome ngo uri umurozi ubunyanga ubunsebya ubumparabika ubuntesha gaciro ngo nurangiza wiyitire uziyitirira imana ariko si igisobanuro cy'uko ufitanye iki isano n'Imana ariko si kimana ngiye nkubazo gatoya ariko nk'umuntu agira gutya akumva ngo ari connecte n'ijuru ngo ku buryo ngo uramutse umutunze n'agatoki mu jisho oya amajuru ni menshi imana ngo yahite kwica igisubizo ndagisubije amajuru ni menshi amajuru ni menshi yego Ese umuntu agashaka kugaragaza ko ngo arumukiranutsi ariko abo bantu bameze batyo urabashakaho iki bihorere amajuru ni menshi rega twese hari aho tuzagera tukamenya niba twese twarakoreye umwami ariko icyubahiro ni ikima umva nyine nkubwire burya rega hari aho tuzagera bigasobanuka urumva niba twese uravuga ngo Imana ntimenyerwa nta rwego na rumwe ruriho rwo kumenyera Imana umuntu yageraho niba Mose ubwayo wabashije guha Imana igitekerezo Imana ikavuga ngo igitekerezo umpaye nanjye nicyo nakagombye kuba ntekereje ariko umunsi umwe Mose amenyereye Imana Imana ikavuga ngo ndi Imana itamenyerwa Zakari hari abagabo ngo bigeze babona mu Bisiraheli ngo babonamo abari guhanura ngo batari bakwiriye guhanura uri murumva ngo babonamo abantu ngo bari guhanura ngo batari bakwiriye guhanura ngo babwira Mose ngo mo ngo ubu narunaka arakwiriye guhanura n'ubusinzi bwe ubu narunaka arakwiriye guhanura n'uburozi bwe ubu narunaka arakwiriye guhanura n'amagambo ye ubu narunaka arakwiriye guhanura hanyuma ngo Mose arababwira ati koko umwuka niba hisemo kubazaho murababuriza iki guhanura ndashaka kuvuga ko Imana data wa twese ubwo nta wigisha inama ibasha no gukoresha uwigize gute ishaka ariko nyuma yo gukoreshwa ntabwo bisobanura yuko nubwo yagukoresheje uri umucyo kuko yagukoresha uri umwijima ndetse wicura burinde njyankunda n'umuhanuzi w'umusaza wagiraga ishyari igihe wa muhanuzi Imana yamutumaga kujya kuvuma igicaniro cyo kwa Yerobowamu ngura musaza akagira ishyara abonye iby'umuhanuzi mugenzi wakoze ngo yarangizaga kandi Imana yari yamubujije ngo ntugire ahantu uca na hamwe ugire ikintu unywa cyangwa urye ariko ngura muhanuzi w'umusaza wagiraga ishyari ngo arangije aramubwira ati ca hano nanjye Imana sigiye nahereye ngikorera njye ntimvugiramo ngwino werire ako kandi muze umuntu ashobora gukoreshwa n'Imana ariko ari nk'icya nibyo waruvuze ibyicyapa byo ni ibyawe ahubwo reka ni ahubwo reka nsoreze ku byanjye igihe kimwe Balamu ngo agiye kuvuma ubwoko bw'Imana indogobe yarahanuye indogobe nsoreje ku kantu kamwe niyo warejeje ntabwo ari igitangaza cy'uko naririmba ariko ndi indogobe si igitangaza cy'uko nabwiriza ariko ndi indogobe ntabwo ari igitangaza ko nahanurira abantu ariko ndi indogobe ya Balamu ntabwo ari igitangaza cy'uko nakora ibitangaza n'abantu bagahaguruka ukabona n'abatarebaga bararebye ariko ndi indogobe hanyuma rero niba Imana ifite ubushobozi bwo kuvugisha inyamaswa yanavugisha n'umuntu urara hariya mu kabari akavuga ahubwo ikintu gusa Bibiliya ivuga ngo ese bazabwirwa n'iki kizatuma abantu bamenya ko twavuganye n'Imana
n'imbuto twera reka twisengere kuko bavuga ko twatumwe tuba turi benshi ariko navuze uyu munsi ntabwo natumwe ngira ngo nabivuze utaraza ngiye ntabwo natumwe ahubwo nifitiye iki ishyaka kandi rirangika mu nda ishyaka kenshi ruturuka ku mwuka w'imana nubwo utaba wumvishijwe ariko ishyaka ufite n'umuriro w'imana uri kukwakamo akenshi bari umwuka w'imana wagutumye kugira ngo uze kubwira kuko ibingibi hari umuntu uzabyumva akabikiriramo hari n'abazabyumva bakagutera amabuye bakumva atari ibyabo zakare reka nkubwire aka kantu mu minsi yose ndiho ndagasorejeho kandi maze iminsi ndimo ndakavuga ndashimira byimazeyo abanzi banjye aho bava bakagera ndashimira byimazeyo abakurikirana ivugabutumwa ryanjye igihembo kikaba ibitutsi ndashimira byimazeyo ababona ko ndi ikigoryi ariko ndabizi ko ntari cyo ndashimira byimazeyo ababona ko ndi umunyeshyari ariko ndabizi ko ntaryo ngira sakari iryo shimwe riri kuva ku mutima ni ukuri kose kuzuye erega bibiri iravuga ngo ababarenganya mubasabire ese we ntabwo ubizi mbese simpari ngo nsabire abandenganya ese njye nakora ibinyuranye na bibiriya ariko uri kubarundaho amakara uya ntabwo ndi kuyabarundaho ndi kubarundaho imigisha imana ibaho umugisha mukore mutere imbere mubyare muheke imana ibungure kandi bahaze uburame umugisha data wa twese atanga abubambere kuko nibyo akanwa kanjye kabasha kwatura mu migisha imana itanga ikwigishe kutamenya gutukana ariko nunatukana nabwo imana ibizamure uve ku bitutsi bitatu ujye kuri bitanu utere imbere uve ku bitutsi bitanu ujye ku icumi mbese ugende uzamuka mu ntera kuko buri kintu cyose kibaho imana igifitiye igihembo